turasengaga tugatanga iby'ubuntu na kimwe mu icumi tugafasha abakene mbere tuzana mu ijuru ntabwo muzarishaka ibyani twe ngibi Pawulo aravuze ati nubwo nagira urukundo tunasema haleluya haleluya ni muda mzuri wa kusikia neno la Mungu nakuomba ujikaze na kuvumilia ihangane kandi ujiteho maana wale watakaovumilia ni wao washindi abihanganye leo bazanesha na neno la Mungu ya leo jambo limana juu Musa tutazungumzia kuhusu nabii wa Danieli sura 8 tunagadira kujitabu cha Danieli ibicumu 8 ambako tutaweza kuona kondoo mume na beberu mbuzi au tutasanga isekurume ina manifizieni hayo nadhani ndio lengo yetu kwa leo. Ndio ndio kwa hiki kwa chui Musa. Kwa wageni yule ambaye ataelewa mzuri, awashitsi mtarumbia neza na msi kuandika tutaweza kumjibu. Tunamsabia kujira ngo azandika atumbishe abaze tumushoze. Na yeye nyumbani ambaye ataelewa na wao ndio watu utashobora kusobanukirwa. Na yeye atapiona atapata mafasilio zaidi. Nawe anatushaka kujira ngo tumwe kusobanukirwa. Na kama kawaida ya neno la Mungu kandi nguko bisanzwe kama vile Waebrania walikuwa wakisoma maandiko uko Waebrania wasoma ibyanditswe byera utaweza kutii na kusimama nuko tuwa hakandi tuhaburuke na tutasoma neno la Mungu kandi turasoma ijambo ry'Imana na nyuma tutaomba hanyuma turasenga na Mungu akitaka mtapata mafasilio zaidi Imana ni mishaka tutakuwa kusoma neno burebure Danieli 8 Danieli 8 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4 umurongo wa mbere kugeza kwa 4 kwa wasomaji wa wiki Kiswahili na Kinyarwanda mtasoma abasomyi babiri baze bihute basome Danieli 8 ndicho cyambere murongo na wasomaji wa wiki umurongo wa mbere kugeza kwa 4 aranetse mu mwaka wa 3 umwami Belushazari ari ku ngoma je Danieli neretswe ibikurikira ibyo neretswe ubwa mbere Hele kujyo nagize ngo ndi bwami ishushani mugihugu ngo ndi bwami ishushani mugihugu cha Elamu ariko ngo nagere kwaga nari kuruzi ulayi n'ubuyamaso ngo nifizi intama ifite amahembe abiri ihagaze kuruzi ayo mahembe uko ari abiri yari maremare ariko rimwe ryasumbaga irindi irirerire niryo ryaherukaga kumera Oni yamfizi inama igenda ishamye yerekeye iburasirazuba nikazi kazi n'ikuzi ntihagira inyamaswa ihangara kuyihangara imbere ntihaboneka ubasha kuyishyikiza yagenzaga uko yishakiye ikagira imbaraga amen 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 ntaomba Mungu tunayo santo jina lako Bwana Yesu Kristo umekubali kwa pamoja na sisi tangu alfajiri na kanyaga kwenye asubuhi tunasema uinuliwe. Amen. Sisi ni wanenaji tukiwa mbele ya mkavire Musa siku ya sabato alikuwa akisema mbele ya mkutano. Ndio. Na wote waliosikia yale Bwana amesemea katika Musa walisema tutatenda. Ndio. Tunakuomba kufungua masikio yao Mungu ili wapate kuelewa. Na macho yao Mungu ili wapate kuona. Hata na mioyo yao ipate kupokea neno lako. Na nguvu za giza ambazo zinaweza kuvuma katika mkutano. Kwa muda huu tunatangulia kuzikemea na kuziafisha. Uweze kuzifunga miguu na mikono Baba na kuziweka ndani ya jela la moto. Basi uwe pamoja na mkutano, uwe pamoja na wanenaji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Atandukane na Ashuru, atandukane na Egiputa, atandukane na Bugiriki, atandukane na Umedi, azamuka kanagiri Yerusalemu, aho hari ingano, aho hari ingano, hari na sayini, tuzamuke cyane, bavuga ati, yewe Nawomi na Rutwa, ndetse na Rusi, dore iyo niyo mwabuze abagabo, ariko Betelehemu yemwe, ingano zireze yemwe, uzamuke kanagiri Yerusalemu, wabona umutima. Maze mbara za muka hari mugiye kingano hari zoze nabamara vuga ati yemwe bakobwa banje nubwo nabona umugabo hatari umwana w'umuhungu Hosea barajana asoma Orpa aramuririra Orpa arasaze arababwira ngo kumva ko banyamuka nuko banyamubiri turatandukanye Orpa yumvishe bamubwiye ukuri ariko ntabwo kwari ukuri Nusibaru tora nizgwe, mamuri nila ho, para nusenzelera, nawaremea, nabuga timam, iuza aja,
yiyemeje aramureka aramukurika natwe turababwira ati uruta nomi ni Yesu Kristo uwo niwe mana yacu uwo niwe bwoko bwacu ahazatura natwe tuzagenda dutera amaramena amazazabamo natwe tuzagenda dutera kandi amazi y'ubugingo azanywa natwe niwe tuzanywa Yesu akiri uwo mugore ati iyawe hari uzi ugusabye ukamenya uwo ari we nawe ari kumusaba akaguha amazi y'ubugingo kuko banywa amazi y'aha ngaha bazongera bagira imyota ari kunywa amazi nzamuha ntazagira imyota na hato yabwiye uwo mugore amubwira iby'umwuka we mubwira iby'umwuka umeze guteyemo hinukire gatoya twerekere kumubatize kuko n'amasaha gatatu twemereye arababwira ati mugende mu mahanga yose mwizera muzamubatiza muri data n'umwana n'umwuka we abanyamadini bahageze kubumva iryo jambo imbere ya data nk'umwana ariko imbere y'abana banjye nanjye ndita amenamena none se ubwo umwana avuze ngo data ni izina ariko wavuga ukagana bavuze iki none se uwavuga ngo umwana aba avuze izina data bamubajije izina ryanjye akavuga ngo ni umwana yaba arivuze ariko avuze rukagana yaba avuze kiyemo amenamena byari ngombwa ngo abone ko umwuka wera uzamenyesha abigishwa izina rya data ariryo ry'umwana ariryo ry'umwuka we Yesu aravuga ati dore navugana namwe aha ngaha ni mu migani ariko mu gihe kizaza hari umwuka uwo data azatuma mu izina ryanjye uwo naza azampamya kandi namwe muzampamya kandi muri iyo minsi ntabwo nzavugana namwe mu migani ahubwo nzavugana namwe bya data yewe amenamena arangije arababwira ati nimugende mwerekere Yerusalemu nimugere Yerusalemu muri nibyo batabasezeranije muri aho ngaho mu murwa kuko amwuka namara kuza azabungura ubwenge ngo busobanukirwe n'ikiyemo basobanukirwe n'iki ntabwo byatinze maze umunsi wa 40 Yesu asutseyemo abasanga bari bateraniye arababwira ati Yohana batirije amazi ariko mwebweho mu minsi mikeya muzabatirishwa umwuka wera uwo mwuka namara kuza muzaba abagabo bo kumpamya muzahera i Yerusalemu muzerekere Yudaya muzajya n'i Samariya kugeza ku mpera y'ikiyaga amenamena ibyanditswe biravuze ngo bava aho ngaho berekere i Yerusalemu n'umunezero mwinshi berekera mu cyumba cya hehe cya hehe maze ku munsi wa 50 ariyo Pentekoste bari bari hamwe bari bahuje umutima n'inama yemwe umwuka wera arabatungura yuzura inzu bari barimo habareka indimi zari zigabanije zari zimeze nk'umuriro kujya kuri Petero kujya kuri Yohana kujya kuri Yakobo kujya kuri ba Mariya kujya kuri Magadalena batangira kuvuga izindi rimi kandi bahantu maze i Yerusalemu hari abanyedini baturutse i Roma abaturutse i Ponto abaturutse Misiri abaturutse Libiya maze bumvishe ubwo muri bwibaye baramazanya bati bariya abantu bari kuvuga mu rurimi rw'iwacu bariya abantu bari kuvuga mu ndimi z'iwacu kandi bariya ni abanyagalilaya baramazanya bati none barandi bantu ki baravuga bati barababanaga nande maze ngo babuze uko babanegura baravuga ngo basinze iki basinze iki turababwira bati hariho vino y'umutobe ukwiriye ubwoko ndababwira ngo namwe mwisogongere nimumara kwisogongera muvuge mu zindi ndimi nimumara kwisogongera namwe muhanure nimumara kwisogongera namwe muririmbe abandi nibo bakwisogongera babatizwa mu izina rya nde maze ngo Petero ahagurutse amena Petero ngo ahagurutse maze na ba Yohana bageza gute amena maze Petero ahagurutse ari Yakobo ari Yohana ari
ya Andereya ari Matayo nabo barahaguru byanzwe bavuze ngo hagarana na 11 ababwira n'ijwi rirenga ati yemwe abagabo b'i Buyuda n'abo muri Yerusalemu nimubwirize amagambo yanjye abantu bose basinze kuko mwibwira iyi ni isaha gatatu y'umunsi nyamurebe yavuzwe na Yoweri yuko bizaba mu minsi imperuka Imana Imana azasukumuka ku bantu bose kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura abasaza bangana n'agafurumba n'abangana na musubaho abo nabo bazarota kandi n'abakecuru nabo bazarota arongera ati ariko abagaragu n'abajakazi muri iyo minsi bazahanura anarabena zashyira ibimenyetso hejuru mu ijuru maze izuba riramurebaga ibyo rizahinduka umwijima kandi ukwezi nako kuzahinduka amaraso yemwe maze ngo ageze mu isi abona hari ugucumba kumwe gucumba kwikiyemwe ibyo byose amaze kubibona arababwira ati ndabibutsa ibya sogokuruza mukuru Dawidi uwo yarapfuye arahambwa ndetse n'igituro cye kiri iwacu na n'uyu munsi ariko yaravuze ati ntiyitegereje mbona umwami wanjye yicaye iburyo bw'imana abanzi be bari munsi y'ibirenge bye arababaza ati Dawidi ko ari umuhanuzi mbese ayo magambo yayivuzeho cyangwa se yayavuze ku wundi aravuga ati ntabwo yayivuzeho yagavuze kuri Yesu Kristo wa wundi waje muramugambanira mumugurisha ku Baroma baramubamba baramwica arahambwa ku munsi wa gatatu arazuka uwo niwe wazutse ari iburyo bw'imana yasutse umwuka wera uwo niwe uri kureba kandi uwo mwumva yewe mu miryango ya Isiraheli no mu miryango y'Abayuda Yesu wa wundi mwishe kandi mukamubamba imana yamuzuye yamugize umwami nande mbese tugire dute murababwira ati nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwa mu izina umuntu wo kwihana ntiwakoze ibyaha abari basambanye abari abarozi abari abanyedini bo muri Noheli abari wakaga dimanshe abari batanze isabato barihana babatizwa mu izina rya nde arababwira ati isezerano ni ijyanyu n'abana banyu n'abari kure bose imana izagenda dutereme amen amen isezerano ryari iry'abayuda n'abana babo n'abari kure imana izagenda dutereme abari kure ni twebwe isirayeli yonyine niyo byari ubwoko bw'imana abari baburoni bari kure y'imana abari muri kongo bari kure y'imana abari muri amerika bari kure y'imana ab'i burayi ndetse na oseyani bari kure y'imana abo bose bumvise ijambo ry'imana ni ukwihana bakabatizwa mu izina ryanjye amen amen akomeza kubahamiriza n'andi magambo arababwira ati nimwikize ab'iki gihe ntiyobagize yemwe maze ahindiye amagambo ya petero baraza barabatizwa ab'ibihumbi bingahe mu izina rya nde ibihumbi bitatu mu izina rya nde rya Yesu Kristo nibatihana bari mu kimenyetso cy'inyamaswa Kristo nagaruka bazapfana nayo areba kuvuga ko muzi yitondera amategeko umuntu mu benshi n'ukuri ni kuri hehe byanditswe biravuze ngo areka abanyabyaha bakunda bicikiyemo kandi umuntu wese wizira amatwi kugira ngo atumve amategeko gusenga ko ni iki umuntu nubwo yaza mu rurimi agahanura akavuga ibizaba ntakomeze amategeko y'imana gusenga ko ni iki abanyamadini baje kwibeshya ngo turasengaga tugatanga iby'ubuntu na kimwe mu icumi tugafasha abakene ngo mbere ntituzane mu ijuru ntabwo muzarishamo ibyanditswe ngibi Pawulo aravuze ati nubwo nagira urukundo ngatanga ibyanjye byose
kabiha bakene ariko singira urukundo aravuga ati nubwo nakwitanga nanjye ubwanjye kugira ngo abantu bike nta rukundo mfite turababwira ngo ari urukundo rw'uburyo bubi amena hari amategeko gerekeye ku mana hariho n'agerekeye ku bantu turababwira ngo agerekeye ku mana yitwa ibiha kuva ku rya mbere ukageza ku rya kane ntabwo ari amategeko ahubwo ni ibihangane Pawulo aravuga ati yemwe bana mubwire ababyeyi banyu kuko nicyo cya mbere mu mategeko yo mu isezerano w'igitegeko cya mbere ntiwubahezwa nande nawe ntukagire izindi mana ugaranye igishushanyo ukavuga izina ry'umwana w'imana kuko ukoze umunsi w'isabato ni ibihangane ndababwira nti abanyedini bose n'abapagani bose bemera amategeko y'imana hari igihe murabyumva nabi bemera amategeko y'iki ahubwo icyo batemera ni ibihamya iki abujya nabo bemera amategeko ariko ntibemera ibihamya iki muri ibyo bihamya imana harimo isaba abanyamadini bagenje gute ubwo banza isabato banza ubiha ubwo banza yehova banza yorohimu banza yesu kirisito ubwo banza imana nibadahindukira ngo bihane mbese hari ubugingo bazabona amena ariko se buri umuntu yakwifuza gusigara mu matongo nani mwenye atakubali awakendani maragoni yamaze kumva umutsima w'ubugingo anapokwisha sikia mukate sawa hivi uba wagize nubwo wasiramu ukuboko kwawe kama wewe umehofia sasa nyoshe mkono mahali unipo yehe ngurambure n'ukuboko tukone nyoshe mkono wako sasa tukone ukumva ko wakomeza amategeko y'imana unasikia kwamba utashika amri za mungu ukaruhuka isabato yera unashika sabato takatifu kizera imana imwe rukundo unamwamini mungu mmoja peke yake ubatizwa mu izina yesu kristo nakubatiza mu jina yesu kristo niba watinye rero kuza hano uri hehe uri ngamura akaboko kufika mbere kwa kunyoshe mkono wako ni hehe nyosha mkono mahali popote ulipo no kurambura akaboko mwagize ubwoba unahofia na kunyosha mkono no kurambura akaboko wagize ubwoba Pawulo ari kuvuga ngo Pawulo anashuhudia kwangu abo Uwiteka yari yugura imitima nibo bumvise amagambo Pawulo yavuze wale ambao Bwana Mungu aliwafungua mioyo waliweza kusikia neno ambao Pawulo alitamka abimana itakugura imitima ntacyo twabakorera wale ambao hawafunguliwa mioyo bado hatuwezi watendea jambo lolote gusa Yesu avumye Kaperinaumu Yesu alidumu Kaperinaumu avumani Tiro akalaani Tiro avumani Sidoni akalaani Sidoni aravuga ngo amagambo gavuga iwabo alishuhudia maneno iliyonenwa kwao wari kuyavugira ni Sodoma ni Gomora ngelitamu kwao kwa Sodoma na wari bageza gutema hawangeliangamia amagambo tubyabikaniro maneno ambayo tumenena hapa kaniro nikatabakiza gazabicisha kama hayo mutakufa nimwemera kwizera mutakapo kubari kwa mimi muzakira mutapona ariko aya magambo nimwirengagiza lakini maneno mutakapo yapuzu nizera ko mutazabura gupfana ibyaha nabonye kwamba mutakufa na zambi zenu amaraso yanyu damu yenu Pawulo niko avuze akunkumura umwenda we akakunguta aravuga ati akasudia amaraso y'aba bantu damu ya wanadamu hakaka tugenze gute yemu siwe juu ya vita vyetu abantu bikagira batarizera bakomeza amategeko y'Imana mubemera isabato abatumva mu izina Yesu Kristo amaraso ganyu kigakabagwe kuri twe ahubwo abayuda bo baravuga ngo kabe kuri twebwe n'abana ba n'abatoto wese amen amen ngire ngo bibabayeho rero nimo rero ntabwo tuzabagira imana yigishe amateraniro mungu afundishe mukutano hoho ihugure abagabo n'abagore abasore n'abakobwa n'abashyitsi bose batugendereye ibasobanurire iby'isekurume y'intama
ni mfizi yihene hata na beberuna kani mani wasawanu wenezako na mungu pare tafsiri ya gari ya mahembe gihene ile pemba ambao tumeona ya mungu aliko gako yesa abato imana mtosha sabato ya mungu gako romu batizo mzina Yesu Kristo niondosha batizo mjina Yesu Kristo ugoni mchibili ni wanyugurcho kama kwa mungu na abudu umenyekuri mbutege si gihene maamuni ya kwa mungu ndani ya ufani mungu aliko waje mbutege si Yesu Kristo wale ambao wamehamlia ndani ya bako meza mateko imana baka batizwa no mzina Yesu Kristo imana igishe mungu afundishe kani sobanure mwijyo zina tombe Mungu Baba uliye juu mbinguni, tunafahamu ya kwamba uko mahali popote. Tunashukuru kwa Mungu ya kwamba ulimwengu wote utafundishwa na wewe. Hapa tumesikia mambo ya beberu hata na dume wa kondoo. Baba tunakuomba wewe mwenyewe upane tafsiri, maana hizi falme mbili ziliweza kuungana lakini zilikuwa ndani ya fumbo, lakini leo hii umefunua fumbo huo, nasi tumeelewa ya kwamba huo beberi ni mfalme wa Yunani, hata na huo kondoo ni umedi na Waajemi. Pana tafsiri sasa, maana hii falme zote zilipigana na kuteka wanadamu. Tunajua ya kwamba hata kama zile falme za Wayunani zimepita, lakini wamoja wangali wanafungwa na vinyago ambao waliabudia huko wa Yunani Kigreke. Tunakuomba Roho Mtakatifu apate kuingia mioyoni mwetu, pate kufungua Baba na kupana tafsiri halisi. Wale ambao hawajaelewa sabato waeleze, wale ambao hawajapata tafsiri ya sabato upate kuwatafsiria wewe, wale ambao hawajajua ubatizo ya kwamba ni katika jina la Yesu Kristo upane tafsiri wajulishe ya kwamba Baba ana jina, Mwana ana jina, Roho ana jina, na hilo jina ni la Yesu Kristo. Atakayesikia na kuamini ataokoka, ataokoa nafsi zake. Tunaombea mkutano wetu tukijua kwamba utaendelea kuwafunza we mwenyewe, wa baba na wa mama, watoto hata na wazee na wageni waliotutembelea, upane tafsiri kwao ambao inashindia ya mtu. Takapotenda hivyo utafungua mioyo yao, na watapata tafsiri kamili, na watakengeuka na kuabudu jina lako hata na kusikia na kushika sabato yako ili waokoe nafsi zao. Nasi tunaomba tukijua kwamba umekwisha kutusikia, tapana baraka kwa watumishi wako, tampaka mafuta mtumishi ambaye amenena, na yote ambaye amepoteza kama nguvu wewe mwenyewe utamrudishia. Naomba hivi nikijua kwamba ile ambayo inastahili makutano pate kuishusha saa hivi kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Bye.